Usinya amasezerano y'akazi mu ikipe ya Rayon Sport uvuye mu ikipe ya Marine usinya amasezerano y'igikinga n'iki? Imyaka 4. Imyaka 4. Imyaka 4. Ubyakiriye gute kuje mu ikipe ya Rayon Sport? Ni byiza ni iby'agaciro, ni byo kwishimirwa. Aho wari uri bite byari meze gute? Byari sawa byagendaga ndashimira cyane abayobozi ikipe ya Marine nacyo batamfashije. Nibo batumye ngeze zisandi hano. Ndabashimira cyane. Ikipe ya Rayon Sport ni ikipe y'abafana, ni ikipe uje gukinamwo nibaza uko abafana babashaka intsinzi, iyi pressure ntago yibagamwo umva uzayihanganira. Ya, ndi tayari nyine nkuko bisanzwe nanjye je gufightinga kandi ndi tayari gutanga ibyanjye byose mfite. Ibyerekeye kuri pressure ndi kumva nta kibazo ko nzabimenyera ndi ready gukora buri kimwe. Amza twamubonye muri Marine tumubonye ageze muri Rayon Sport ubundi amza muri carrière y'umupira w'amaguru afite imyaka ingahe yaje ate yaguturutse kuva imbere ya Marine kugera aha ngaha ugeze? Okay, amza yahereye muri La Jeunesse hano ya Nyamirambo azamuka ajya muri Musanze amara mu mwaka umwe, nyuma y'umwaka umwe ya Musanze ahita yerekeza muri Marine amazemo imyaka ibiri. Ni rwo rugendo rwa Amza. Ufite imyaka ingahe? 21. Niki abafana ba Rayon Sport bakwitegaho muri rusange? Banyitegaho buri kimwe cyose bansaba nzabaha mu byishimo, buri imbaraga zanjye zose mfite nzazitanga kugira mbahe ibyishimo. Uje mu ikipe ya Rayon Sport nibyo usibye kugira abafana benshi ariko ifite n'abakinnyi bakomeye, urizera ko uzabona umwanya wo gukina? Ndabyizera cyane mu gukora kwanjye nk'uko niyizi nzabona umwanya wo gukina kandi uhagije. Ntabwo twari dusanzwe tuzi umukinnyi ukina usinya amasezerano y'imyaka 4 hano mu Rwanda, ntabwo bisanzwe byagenze bite? Niki Rayon Sport yaguhaye kugira ngo wemere imyaka? Nta gihambaye, gusa nyine hari impamvu itumye nsinya ino myaka kandi ni byiza kuri njye, ni na byiza no ku muryango wa Rayon Sport ko hari byinshi nzungukiramo nabo bungukiramo. Mumaze gusinyisha umukinnyi mushya w'ikipe ya Rayon Sport agombe kuba ari myugariro, twagira ngo tumenye contrat ye. Amaze kutubwira ko ari imyaka 4, ariko agaciro k'iyi contrat kaba kameze gute? Bo nibyo, murakoze cyane. Nk'uko mubibonye tumaze gusinyisha uyu musore Amza, Amza akaba nk'uko mubizi ari umusore wavuye muri ikipe ya Marine, ni myugariro natwe wacu, niko n'ubundi azakomeza. Akaba adusinye imyaka 4, bikaba ari ibintu byiza ku buryo n'umusore mbona Rayon Sport yari ikeneye, cyane ko tuba dukeneye n'abasore nk'aba babyiruka bakamenyera, bakagenda bamenyera imiterere n'imibereho ya Rayon Sport, ku buryo nibaza ko mu myaka 2-3 azaba amaze kuba umuntu umukinnyi ukomeye cyane wa Rayon Sport. Agaciro ka contrat ye kameze gute? Bon, akenshi ni ibintu nasanze babigira ibanga, ariko uretse wenda iby'amafaranga, ariko ibindi tuba twamwemereye ko habonetse ikipe harimo Croze Liberatoire yuko yagurishwa hakagira ibyo abona, n'ibyo natwe tubona. Numva twaramwemereye ko agurishwe mu mwaka wa mbere yazabona 40% mu mwaka wa kabiri, mu mwaka wa mbere ni 30%, mu wa kabiri akabona 40%. Urumva ko tworohereza umuntu kugenda, cyane ni nacyo cy'ingenzi, kuko umukinnyi icy'ingenzi si cyo umugurishije, ariko ni ukumwereka ko afite amahirwe imbere agakora atekereza kuba yanazamuka mu ntera akaba yagurishwa no hanze, ari twe tugashobora kubona uburyo bwo kunguka amafaranga kandi nawe akabona agashobora kuzamura impano ye n'ahandi. Bon, twaganiriye nabo batwereka ko bafite ama ekipe hanze, ariko nk'uko munabitekereza mu byibuka turava muri iki gikombe cy'amahoro tujya muri Sekafa, tuva muri Sekafa tujya muri Champions League tunakomezaho na shampiyona. Par experience abakinnyi hafi ya bose twajyanye muri Champions League bakaza kujya no muri Confederation, mwabonye ko abakinnyi hafi 8 basigayeyo barabaguze, bikaba rero haba harimo imvune, haba harimo bikena ko baruhuka, ariko harimo no kuba hari amayikipe bakunda ugasanga utashobora
ku managing umukinnyi wabonye ikipe nziza ibyo rero byose turabiteganya kuko ni experience twabonye mwabonye ko haraho twageze mu mwaka ushize tukajya tujyana abakinnyi 13 hari abakinnyi babiri gusa kuri bench rero tuteganije icyo kintu kugira ngo tutazongera guhura n'ibibazo nk'ibyo ngibyo mo harimo abo twakoranye ibiganiro tugomba dusigaje gusinyisha kurabona nko no muri defense ubwaho ntiturarangiza ndetse no muri mediane harimo abo twavuganye tugomba kongeramo no mu busatirizi abo bantu bose turateranya kugira ngo tubirangize bitarenze kwa gatandatu ariko banatanze uburenganzira burimo ko igihe wongeyemo ndi muntu hari amafre wongeraho shobora kongera amafaranga numva ari amadolari 250 ku mukinnyi iyo umukunze cyane uremera ukayatanga kuko nanone nk'uko mubizi ntabwo tujya dufata abakinnyi ngo tubashyire mu masezerano tutabanje kubareba kereka abakinnyi tuzanye dusanzwe tubazaho bakinaga nk'uyu wamuza twarakinnye muri Marine aratugora ni nayo mpamvu twatumye tumuzana mwabonye abakinnyi twasinyishije bagiye bava muri ekipe nasionali y'u Burundi abo ni abakeneye kuza muri test ariko harimo abo tuzakenera gukoresha test ndetse na Sekafa yose bazaba gikora test. Bwana Vice President muri Lyon Sport nibyo nwo muravuga ariko Sarpong amakuru ye yasubiye iwabo d'accord ntabwo hari mugeni Fabrice biravugwa ko nawe wenda ari mu nzira ava mu kipe ya Lyon Sport Manzi Thierry mwamuha ibaruwa umusezera mu kazi kimwe na Olivier Niyonzima Olivier Sef hanyuma nanone na Buba nawe yamaze gusezera mu kipe ya Rayon Sport mwumva hatari icyuho uno munsi mu kipe ya Rayon Sport abanyamahanga bagiye bazagaruka twashaka kutubwira ibyo byose kandi Sekafa yegereje kandi abanyarwanda babiteze yuko nayo kipe navuga ko uno munsi bacungira ko yanakwitwara neza mo duhereye ku cya Sarpong ndetse na Prosper n'abakinnyi bagiye Sarpong yagiye afite uruhushya Prosper yagiye nta ruhushya arimo nawe ari mu bandikiwe amabaruwa basaba ubusobanuro ariko uyu munsi kwa gatatu nimugoroba niho hateganijwe kwa abo babiri bari buze bo nkaba numva nta kibazo na kimwe kirimo